ishushe cyangwa ikonje ugahitamo ikivuguto gishushe cyangwa gikonje urahitamo iki nuko akaba ari wowe ifanta ifata uramwihe citrose ni Gocha TV. Turabashuhuje mwese abakunzi bacu aho muri hose, haba bari muri Afrika, abari mu migabane itandukanye y'isi, by'umwihariko abari mu gihugu cyacu cy'u Rwanda bumva neza ikinyarwanda. Uyu munsi ntusanzwe, turagarutse hamwe na Nyarudindiri. Ubushize yatubwiye byinshi, tubwira ku by'umufiyanza w'umuzungu ategereje. Uyu munsi rero twagarutse, turifuza ko aza kutubwira ku bijyanye n'ikote ry'amapeta akunda kwambara. Nyarudindi, ni karibu rwose muri studio zacu. Ndabashuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu. Aya mazina yanjye nitwa Dusengimana Zabatista. Koma YouTube ni Nyarudindiri official musaza Roza Muhando. Ubundi niyo channel yanjye wandika Nyarudindiri official musaza Roza Muhando. Amagambo yose urayandika kuko wahitaga urubuga rwanjye. Kuko wanditse Nyarudindiri official gusa nuwayinyitiriye ari ifoto namba agapira ko kamaboko magufi. Iyo si yanjye ni Nyarudindiri official musaza Roza Muhando. Hari costume iriho amapeti ku rutugu. Niyo channel yanjye. Indi channel yanjye ya kabiri yitwa Benedata Nyarudindiri. Ari yandi ngo nazamukiye batanye kumenyeraho. Turagushimiye cyane bwo abakunzi bacu. Uyu munsi yasuye Gocha TV, ariko kandi dufite izindi channel ziwe ajya nyuzaho ibiganiro bye. Turagira ngo rwose muhagere muze kuzisura, wakongera ukazisubiramo neza, ukanasaba icyo bifuzaho kugira ngo inkungu ukeneye yose uyibone. Ngewe channel yanjye kwandika Nyarudindiri official musaza Roza Muhando. Hariho na nomero zanjye ziba ziriho rwose ziko mobile money. Nyarudindiri official musaza Roza Muhando ugahitamo subscribe. Hariho na nomero zanjye n'utu video ngenda nkoresheje telefone nubwo bayinyibye, ariko Imana igomba kumpindi none nkakomeza gushyiraho utundi tu video. Indi channel ya kabiri yitwa Benedata Nyarudindiri, nayo iriho nomero zanjye, ngenda siro tu video na nomero zanjye. Urakoze cyane, ndumva rwose abakunzi bawe baze gusura izi channel bandikemo, ubundi kandi ntibaze kwibagirwa gukora subscribe. Iryo jambo riroroshye bajye babikora nyine bame subscribe share na comment na like. Subiramo ayo magambo Nyarudindiri, ayo magambo arakomeye. Tumva uzi gutangiye kumenya icyongereza. Subscribe. Comment, share, like. Nuko na nomero ziriho, inkunga yari yose y'amafaranga, ibitekerezo mwamuhamagara cyangwa se mukakanda akanyenyeri mukamushyira kuri mobile money. Karibu rero rwose Nyarudindiri, uyu munsi turifuza kugira ngo tuganire nawe utubwire urugendo rwawe rw'agakiza. Urugendo rw'agakiza ndaho rwose ndakomeje. Rero rwose Nyarudindiri umuntu uvugana n'Imana cyane. Umva vugana nayo nawanyuyoberanye imbere. Umuhanzi udasanzwe uririmbana n'abahanzi mpuzamahanga. Uyu munsi niwe twabatumiriye. Turagira ngo ubanze nkuko bisanzwe terura isengesho rwose, usengera abantu bose bazatwumva, kandi usengere n'iki kiganiro, hanyuma kandi duhite twinjira twanzika. Yesu waramushimye bakuma tumushimye twimbaza kuko abanye natwe kandi ukomeza kuturinda. Aya masaha tugeze mu Mwami, hari benshi bava mu mubiri, hari benshi bageza cecekwa. Ushimwe Yesu gite cy'amahanga cyubani cyawe, kandi Mwami data uzahura ku ngoma. Mwami wavuze ko utazafata icyubahiro cyawe cy'umwana w'umuntu, kuko Mwami data kuva kera Mwami n'ubu ngubu nikukiri Mwami ntabwo ujya uhinduka. Mwami n'abakongoma kandi tugiye gukora Mwami bigweshe icyubahiro Mwami data kandi icya kandi biguhimbaza Mwami. Urakoze kuko umwe nanjye Mwami wambwiye ko amina uzama kamera ukamana mashini zajya nkosha kuri channel zanjye kwa ebyiri, yitwa Nyarudindiri official musaza Roza Muhando, n'indi yitwa Benedata Nyarudindiri.
bambwe ko nini cy'amajanja uzama mashini ukamana kamera urakoze Yesu kandi nsenge n'abandi badukurikiye mwami datuza ubasiri mu mutima w'urukundo mwami datuza ukubiba mwami kuri Nyarudindiri mwami nyagwa ku ngoma kuko ukorera mu bantu nagukorera mu biti nagukorera mu bisimba mwami gite cy'amahanga wavuze ko ibyo dusezeranya mwami byose biri mu bantu winjira mu bantu kandi ugakoresha itegeko nago usaba nago winginga ahubwo urategeka mwami datuza bigakoreka mwami urakoze kuri kumwe natwe kandi n'abadukurikiye mwami Yesu urabazi kandi basobanukiwe ubaho umugisha turutse wawe mu ijuru iyi cyano yizamure mwami datuza nkuko ugiye kuzamura n'iyanjye urakoze kuri kumwe natwe byamaze mu izina rya Yesu urakoze amen. Urakoze cyane rwose Nyarudindiri. Jean Baptiste Dusengimana aka Nyarudindiri. Nyarudindiri official musaza araza muhanda. Akore ko byibagiye. Ariko undi mana arabyemeje. Arabyemeye. Iri ni izina ryavuye ku Mana. Bose. Na wundi usitwa Nyarudindiri official musaza wa Roza Muhando. Wundi usitwa Roza musaza Roza Muhando. Ubonye Roza Muhando akanya wamubwira iki? Aka kanya Roza Muhando muwe wamubwira iki? Namubwira ngo iki? Jambo umba wamubwira aka kanya muhuye. Roza Muhando ndugu yangu nakupenda sana. Roza Muhando bivuga ngo Roza Muhando inshuti yanjye ndagukunda cyane. Nyarudindiri wize n'igiswahili? Guys, nigeze niga jewe. None sizo ndimi uvuga uzikura. Ni Imana irigisha nde. Nigeze niga narere uko mama wacu. Mubitwe bigufuri by'igare ngo nikapfuka veho n'ubundi naco kazimarira. Banangiza ishuri n'ubundi niga nabi. Wize amashuri angahe? Nagarukiye mu 4 primaire nawo mwigama ibyumweru n'igice cyangwa ibyumweru 2 muri Kongo. Muri Kongo nabwo nsabye amafaranga y'ishuri nayo nsi yari menshi mama wacu akajya yanyima mvamo gucyo tite tugaruka nyine nuko mvamo gucyo kige byari bifaransa nuko ariko wize mu Gifaransa icyo gihe wari muri Kongo mu Gifaransa tukiri no mu Rwanda mu Gifaransa hari ijambo ry'Igifaransa ubu wibuka iyo ushobora nko kuvuga ko numvise uvuga igiswahili ndavuga ni nuko Miss yashize riga hacicikanye inkuru uri kubyinana na Roza Muhando umuziki bikaze rwose none Igifaransa cyo n'ubundi ndi gusenga Imana ngo njagaruke mu Rwanda tubyinane cyangwa ngiyeyo nge Tanzania kwiyenda bikeneye cyane kubisengera none se ubonye umutera nkunga akagutegera kujya Tanzania ufite passport ufite laissez-passer nayo mfite Imana yambwiye ko izama passport naga laissez-passer usugeze muri Tanzania wakenera umusemuzi hari ako bakoresha igiswahili Roza Muhando gemba mfite impungenge rwose kuburyo aza ni na mu Rwanda duhura hari abasemuzi kandi wararirimbye ntabwo naririmbye ngewe bwanjye njyenyine ariko twarabyinanye waramubyiniye cyane cyane ku ndirimbo ze kandi nkagendana nawe neza pasiporo yirakenewe cyane kandi igiye kunyura mu bantu bibajije rero ku ikote ukunda kwambara rifite amapeta impande zose ikote rifite amapeta iriya kote ni bwo imaze imyaka n'imyaniko tubwire muri make rya ririya kote na Theo ni inshuti yanjye cyane kuko mbere yigeze gusohora amashusho indirimbo ivuga ngo mbesima n'iki y'urubanza inde waje gusurira iramukirenge y'umuntu inde wamurenganya ese ubundi tanza amahoro inde watera amahane abavumwa n'imitwaro batikoreye ntibaruge Imana z'umuntu ngirese kandi nakizigera yicuza abavumwa n'imitwaro batikoreye ntibaruge Imana z'umuntu ngirese kandi nakizigera yicuza abavumwa n'imitwaro batikoreye ntibaruge Imana z'umuntu ngibeshe kandi nakizigera yicuza yarayambaye
yarajyambaye iyo koti ry'amapeti. Ni Theo wari uryambaye? Theo yarajyambaye. Wari mutije? Wewe wari mutije? Oya, ihuye yambaye iki. Noneho nkajya mureba ukuntu ajyambaye bimubereye, nukwigeza nanjye ndagenda gusenga Imana ati Imana nanjye rya kote ndakeneye. Imana ngo ati ndabyemeye mwana wanjye uzamba amakositimu atandukanye n'ay'abandi bambara abonetse yose. Nuko mfata ifoto njyana ku mutayeri n'igitambaro nuko ndadodesha babishyiraho nabi, ngiye kuririmba ahantu atereko babisizeho nabi kandi amafaranga niko ari kugenda y'amapete bintwara amafaranga. Njya ku rundi mutayeri nabyo biranga, bagiye ku mutayeri w'umukobwa w'umudive, maze si ukumuririmbira ko abaratwawe abinsirira ku buntu. Amapeti biza bimeze neza. Nuvuga ngo n'amapeta we wakirishijeho abantu ro babiri iransanga ngo ati ndabyemeje pe. Harabone nagera ahantu njyambaye abasirikare bakamagarika ati bintu generali, nuko mwabwa ati ngende umuhanzi ati sa turirimbira nkabaririmbira bene tutamwubahe Imana muyiringire nacyo muzayiburana inambara nirije agezo muhura nabyo ize kubarwanirira karagaciyeho gusa. None bakaba batwaye bakaba barabyemeje kuri polisi barabyemeje umumurekira amaranka yagumana. Imana arambwira ati mwana wanjye ati nzi kukwambika costume irenze ibyo ufite ry'amapeti, zari ifite n'ingofero yanditseho Nyarudende Fisho umusaza Roza Muhando. Niko mapeti byanditseho nabyo. Ariko mu bahanzi ni uwuhe muhanzi wumva ukunda cyane? Umunda cyane wemeye cyane uvuga ati ndamwemera pe? Mu bahanzi bose kwisi bose abo wamaze kumenya kuva kwinjira mu wambwiye kubushize umaze imyaka 22 uri umuhanzi, muri urwo rugendo umuhanzi wemera? Roza Muhando. Roza Muhando. Roza Muhando niwe uza wa mbere, none uza bwa kabiri nanone amukurikiye Uwiringiyimana Theo. Kuko Uwiringiyimana Theo niwe wancumbikiye nigere nari Kigali bwa mbere. Naraje nduhucya kuri Vivate iranyiguruka. Mu Gatenga ati wowe uririmba remba nyagera icara nuko bigezaho. Mana yangu ati fati baris dakwate ngenda baririza mbandageze baranyakira bose babireba Theo niwe wagucumbikiye. Yarambwira tumva nikigera mu mujyi Imana yansabira ngo ati nakubasubira mu cyaro usubira ugiye kubasura. Siko Theo yaguhanuriye? Arabimbwa ati Imana irakuzamuye ati natwe twaciye mu bintu bikomeye nuko tureba. Ubu kuri wowe Rose Muhando nomero ya mbere, nomero ya kabiri Theo bose babiri. Kuko ngewe nimbyara umwana ndi kumwe n'umuzungu wanjye ufiance nunsa urukundo gutajya kundeba mwinya nivutse ako kanya rero. Uriya muntu nagende rwose nabagiye tata ataze ndebura nyikisha. Kandi birimo biravugwa ngo abakobwa basigaye bakwirukankaho cyane barakunda ibikabo baciye amano. Rwose amafiya cy'umuzungu bariruka ku muntu Imana yavuze. Umwana w'umuhungu mwite Uwiringiyimana Theo, umwana w'umukobwa tuzabyara nawe mwite Roza Muhando. Ese ngo n'amazina wamaze kuyandika? Nuko azitwa Uwiringiyimana Theogene w'umuhungu na Rose Muhando umukobwa. Amazina aba bahanzi warabakuze kuko bimeze nagumye kubivuga kandi bikimbarayeho. Ntabwo njyewe njya mindagura ngo mindagurike ngo rero unyume ndabihindura ibikiza. Oya nta bintu byo guhindagura. Nimba ari umuzungu ni umuzungu byatinda byaza nuko Imana izamanze nitsoze mu nzu yanjye muri umujyi wa Kigali n'ubwiyambe bayuriye. Ariko Imana ije kumifatika nini cyane. Ibyo ni ibyiringiro ufite cyane rwose. Ese muri iyi minsi ibi yusenga ijuru ririmo riratangaza icyo riri gutangaza. Imana yaransanze rambwa ati mwana wanjye bwira abantu biyese abantu biyese ndasenze guhemba no guhana. Imvura nyinshi iraguye y'amahindu ariko ati ubu turi kumwe ati nzamurinda mu busabusa. Imana yasanze rambwira birakomeye mbona imvura igwa nyinshi cyane. Iyo ni ibigeragezo. Rero mu by'ukuri uyu ni Nyarudindiri
official musaza wa Rose Muhanga. Ha urakoze byongeye. Ngomba kubivuga rwose kuko wambwiye yuko ari ryo zina Imana yateyeho kashe. Cyane rwose. N'abakunzi bawe bajye bakanda sabu. Durayib. Sabu. Subscribe. Aha, gira ngo murabyumva rero nawe harabisabira. Hanyuma hari ikindi kintu cyagaragaye. Ukimara kwinjira mu buhanzi, uririmba indirimbo kenshi cyane abantu bakabona bimeze nka siporo, bakabona urinyuramo, urikubita hasi ese biriya bintu byo kwikubita hasi nta bumuga byagusigiye ko abantu bajya bavuga tuyu yewe Imana yaransanze irambwira ati ndagukomeje kandi ako uyu munsi uranandirimbira uraza no gucisha murinze gucika umugongo no kuvunika amaguru ati ndagukomeza ati komereza mwana wanjye ngo wirinde umuntu uzagucinege ati nta muntu uzagucinege tuzagucinege umwima amatwi ati mwana wanjye ukomereza aho ngaho aturamimbaza cyane rwose nani yatsangira ngo ati mwana wanjye kwa kundi umbyinira ati ndamanuka nkareba kumimbaza mwana wanjye bikurimo ati nkumva ati turi kumwe mwana wanjye ariko ikuzimu barahungabana inama zose bakoze zigasenya wowe ukoze nk'iriya siporo ukitura hasi nta kibazo satana ngwanya nta kibazo ngera kireka amapano ntiyashirira yakubona ngo apasutsemo ibaye uguti ugataha utese nyarugenge nyine aho ngaho hafa ho nyine bakatangira kanyamika ibitenge gahita banjyana kukunja kuyicisha ku mashini none se Nyarudiri nta muri iyi minsi nta giterane uri gutegura oya yawe mbona bamamagara uretse ko nawe ngira unsunika ngo aranegura ibiterane nkuko badore ko se babategura ibiterane ngo kwinjira naya ngaya basere mbonye ngo kwinjira naya ariko ngiye nsi Imana mbaze guca amafaranga mu rusengero yarabimbuzize ngereka mbivuga rwose ntuzabikate ngereka kubivuga abantu bakeneye Nyarudiri ngo ati mwana wanjye ntuzaca amafaranga kuyaca ati ni ingorano zizazirangiriye aho ujye ureka abayaca bayace ingorano zabo ni izo ngizo nta n'amakamba bazabona ati mwana wanjye bajye baguhamagara ariko bagiye icyo bakugenera n'ahantu nakujyanye bakoreremo utahe wambare neza amakositimu inkweto mbese ujye ariko utatuvuze ati uciye amafaranga yagaye atari uwacu ati uwacu ayo wabatse niba yabona none se baca amafaranga bahanze ni barayacu wababwira iki abantu baca amafaranga cyo nababwira nyine nizo ngororano zabo ubwo nta kintu bategereje ku Mana ntacyo none se urumva twahembwa kimwe Imana ivuze ati yaguteguriye inyenyeri we yahabwa inyenyeri oya yahawe amafaranga ni amafaranga nyine ni ibihembo bye ni ibyo ngibyo biba birangiriye aho muri uru rugendo narambusize ni yamana nuko yaba mu bukwe bano naririmbira abageni ntabwo uca amafaranga ariko abanyamakuru Imana yarabwo ati kuba ko bakuriye bakakununisha bakoko bakakwandika ati tumanze mbaze umuntu guhamagaye ibyo gukiganira abanyamakuru ariko bakuriye mbegeje abanyamakuru mufitanye none ikibazo ni bafitanye ikibazo n'Imana hamwe nanjye barawewe gusa n'Imana barayemukiye kuko iyo mukiye umukozi w'Imana wemukiye witera nibyo uko kwimeza none se niba atari ibanga ni iki bakoze baguhemukiye gute nyine bandi amafaranga menshi cyane banje ni se bikaje kigenyiri waramukinane ibaze Roza Muhando guhaguruka Tanzania paka bonye na wawe ndumukunda cyane uririmba indirimbo bwana natukuvuna ngufu bwana natukuvuna ngufu bwana natukuvuna ngufu bwana natukuvuna ngufu kazimana mesina balau utiya kowasika bwana natukuvuna ngufu bwana natukuvuna ngufu amina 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 yesefu Yehova iyo niyo yatumye mugeraho ansira ku rubuga rwarampotinga ku rubuga rwe ateguza ibiterane aza kutike n'abodyguard be n'ababyinnyi
bakatubonana. Ntimugire ngo ni Rose Muhando waje, uwo ni Nyarudindiri umusaza waroje Muhando. Ni ukunguko byaje kugenda, nubwo na Giswahili Imana imabaterankunga banyigishe Igiswahili n'Icyongereza ndabikeneye cyane. Ni ukunguko byatumye haguruka nyine kuva n'ubu ndamwemera cyane. Ni iki kintu cyatumye umwemera ukamukunda urukundo ku buryo n'imyenda yawe yandikaho Rose Muhando ugezaho uvuga ati Nyarudindiri official musaza wa Rose Muhando? Ono bibacano yanjye bikanabigira cano ako kantu kajemo cyambere abyinira Imana yirekuye wese niyo mpamvu Imana yamuze nawe amaraso none mbyina nkawe nanjye kandi n'indimbo zanjye sohora nangira nkawe bakajya ngo ni Rose Muhando urako ndirimba nk'abakobwa bakumva ni njyewe. Naho urukundo rwawe rwavuye naho ngaho nawe ni mpamvu yase mu Rwanda ubyakaye kose tubyinana nawahita bivuga icyo kabivuze mu Giswahili ntabwo nyizi ati yabere nibwo abonye inshuti ye maga babyinanye kuri stage. Rose Muhando nawe arakuzi cyane rwose turaziranye turaziranye mbone nkubone turaramukanye turahoberana hari n'aba bodyguard Imana yaratsanze hamwe ati mwana wanjye ati nanjye ngi witeka ati warankorera nanjye nzagwa bodyguard ati nawe ndakugeza ariko ugira n'imana ngo yo gusengera abantu cyane bitangaza bigakora. Gira imana yo gusengera abantu ufite ikibazo kigakemura uw'Imana inumyeho nkamubwira mbese abarwayi abafite abadayimoni ariko kubera abanyamakuru bankomerekeje bakaginze ngo abanyiri mu kinani mbese simbasa kugira ayo marezo na connection n'Imana kuko ndetse yabwiye Imana timvana hano muri iki kinani hagati y'abashinzi sinateka inyama basanga baziriye uti ntabwo nateka akanyama nasanga ngejaza abasinzi use ntabwo ushobora ariko izo mana zose zizakora nanjye mbwira Imana tuwiteka we icyubare ni cyawe koko ngomba kuko ikibaro uko kiri kose nkagutubare ni cyo yiwanjye nawe unegeka ngo ndagacumbikiye baragacumbikiye hoya nanjye nzabancumbikiye abimana izayambye kandi Imana iransanga ngo ati mwana wanjye uzacumbikira uzirinde kwakoroneza nko kubakukoroneza uko abareka bakiberamo bakazavamo babona inzu zabo ariko utavuze ati kora ibi ngibi ndagucumbikiye warebe ujye utambwiye oya ntabwo nzaba nkorera Imana sinzaba nkorera ubugingo. Hanyuma ibijyanye n'abamanager Imana yarabimbujije ibyo byo ni ngombwa ni nabo bandi iyi nzu n'ubundi ngo bayikomanagenge Imana natsangira ngo ati mva mwana wanjye nene akubujije Imana iratsanga ngo ati mwana wanjye ngiye kugwitisha manager n'umuterankunga mu iki muri ngira Imana ati mishe mu muterankunga njyamye rwose bigeze aho ngaho Imana iratsanga ngo ati nkorana n'abaterankunga sinkorana na manager yagufungira manager nimba ngutumye ahantu nje witeka nkakuga ati jya hariya bigasaka umugora uramubwira iki uramubwira ngirana nawe amasezerano mwari ko ese amanaginga ibyawe warabiruye ibyo atavunikiye arabimanaginga nkandi Imana imwegeze Imana yansangira ngo atikoranye n'umuterankunga nigeze kuryama ngiye mbona njyamye hari iwanjye muri kiriya kizu kirangaye nyine ikindi kinani ngiye kubona mbona itara riramuritse rimuritse numva umuntu arambwiye ngo ati zamura amaboko usingire ririya tara ndazamura ngira Imana kuna atari kurizama riri kwaka ati yewe gusa ndarigeraho ngiye kubona mbona umuntu araje araneruye neza itara mba risingiye neza ndarifata gutya riri kwaka urumuri rwinshi nuko bigeze aho rifashe gutya mba ngeze utemba ndakangutse Imana iratsangira ngo ati uko nguko niko mwohereza umuntu kuzamuye ugasinjya ajyatara ati mwohereza umuntu kuzamura atugiye kuzamurwa n'umuntu uyu muntu niwe uzakuzamana niwe ndamwohereza ati mushize mu muco noneho nukuvuga ngo mu gihe runaka nubwo waba uri gutesekara nubwo haba hari byinshi bitaragenda burya bwose uririmbira Imana hari bitaragenda ariko wicaye
utegereje isezerano ry'Imana Cyane rwose. yuko ugomba kuzamuka. buriya ndacyari mu muyobe ntabwo ndagira ahantu h'umuco ni inzu yanjye nzicara n'igendanye n'igihe mfite ibirahuri bya fime nyine bibi nawe uzi impande enye zose urahari Mana we impande zose Imana irahari n'ibita agacurama batagendanye n'igihe Nyarudindi ninjiye neza mu muco nk'uko Imana binyeretse mu nzozi rwose. Ubusanzwe Nyarudindi ukunda iki? nkunda umuceri n'udushimbo dukaranze neza ariko nzawujya neza ariko niciye mu nzenge sindanawujya ariya sinagura umufuka w'umuceri ndasanga bawufashe. Ni ukuvuga ngo ugura kuri ku kiro? Ni ikiro inusu irobo nuko nkashima Imana mfite Imana urangaburiye sezo biragenda bite Imana ikanzana mukambwa ati mwana wanjye turi kumwe. Nawe sindawujya nzawujya ndi mu nzu yanjye mvuga ati hariya ari umuceri w'umupakistani umutanzaniya umuhinde umushinwa umunyarwanda bavuga ati ndateka uyu nguyu wanca nkavuga ati nkakubwira ati urajya uwuhe muceri hano hari imiceri myinshi hari umutanzaniya hari umushinwa hari umuhinde hari inshinwa hari umunyarwanda hari umurundi hari umukongomani hari uwo muri Kenya muri Kenya bahinga umuceri mwita umunyakenya nuko n'umugande n'umugande bahinga umuceri mubwa ati ndagutekera ubu nagutekera rwose mfite na za ji utubido dutondekanye ji ushaka ji y'inanasi ushaka ji ya pome ese ushaka ji y'amatunda ushaka nguhe iki muri ibyo ugahitamo ubwo nkaba mfite utubido tw'amata ese unywa inshyushyu ishushe cyangwa ikonje ugahitamo ikivuguto gishushe cyangwa gikonje urahitamo iki nuko akaba ari wowe wifitamo ifata uranywihe sitiroze Sprite wagenese no ugahitamo icyo ushaka ibyo bizaba ndi mu nzu yanjye. Muri ibyo binyobwa byose ni iki wowe ukunda? Munche nkunda nkunda umuceri n'udushimbo ariko n'inyama izo nizabura n'agakoko ariko ibyo bizaba ndi mu nzu yanjye. Mu byo kurya ukunda umuceri? Nibyo nkunda cyane n'ubu ngubu yo mu kunywa rero mu kunywa uvuza amaji uvuga amata uvuga amafanta ni ikihe kinyobwa ukunda kurenza ibindi? Umuntu ahuguriye fanta wawe ngiye ni nywera iriya sitiro iri meze nk'umutobe. Sitiro ariko iyo wamaye sinayanga kuko n'ubundi nawe ndagera sinda ariko ubwoko bwa fanta wemera niriye ibivuge neza abantu bayumva. Genda asaba abantu bari kutwumva hagira umuntu ahita yohereza sitiro ahita hagira umuntu fanta sitiro hagira umuntu ahita yohereza fanta sitiro. Ubwo ni citron ari basha kuvuga mu gifaransa cyangwa citron abantu b'abastari bafite imvugo zabo sitiro. Timohereze fanta sitiro ya indi isa nk'umutobe nyine ariko iyo wama yose kuko sindajya sindanamwa cyari hariya mu butayo. Ni ukuvuga ngo uracyari mu butayo ibintu bijyanye n'iminywere imirire mbese ntaho uragira mbese ngomba kuyicaramo rwose byagenda uti kose ize gukoresha itegeko ni itegeko babyanga babyemera ntibanyuzemo gukoresha itegeko ingoma yicaramo nibwo nzatura. hari matora nini cyane hari matora nabajije hariya ku Gisozi mu Gacinjiro narigimbaze ya matora ihere nyuma y'izindi zose barambwira ati umva Nyarudindi uri umufana wacu iyi matora igura ibihumbi 300 nyuma y'izindi zose ndavuga ati nzagura nabi kuko ndagenda nkabaza ibintu biri hejuru ndagenda njya mu mujyi mbaza furate mbaza igifurate kinini cyane barambwira ati iki furate ya nyuma igura miliyoni n'andi mafaranga arengaho. Ndavuga ati yesa n'ibyo nashaka ubu wica ibintu wamaze kubishyira ku murongo cyane. Hariyo nabajije navuga ati iyi furate igura ngaha
ati ni 800. Ntabwo ati nge si nk'ingi nzakenera izafata miliyoni n'andi arengaho. Ni ukuvuga ibi wahinduye ibitekerezo. Irahari abaheri igura miliyoni n'andi arengaho gutyo bigenda bifutana. Ntabwo ati ntabwo iyi ngiyi nzayikenera ngewe mu nzu yanjye, nzakenera ifata miliyoni kuzamuka. Niyo bitekerezo ufite cyane ntabyo guha bwa bundi bw'ijana. Oya Sirate rwose igaragara sirari uko ni kwigikuta cyose. Iyo uri mu rusengero ni uwuhe murimo wundi ukora? Ni ibihe bintu ukora mu rusengero uretse kuririmba? Ikintu nkora cy'umurimo mu kuririmba ibyo nakoraga ndi kuri Vivate ni kuri ADPR protocole w'amasuku. Ndabikunda cyane ibintu by'amasuku cyane. Kuko mu ADPR nyiri mu ADPR nabaye umujyanama w'itorero mbo mu biti w'urubyiruko aho bita kuri Paruwasi Rwibare. Ariko ari umurimo Imana yaransizemo kuririmba naho ni wari kuzamenyekana gato mani imvana iminsi kuri Vivante. Nyarudindi ari ikintu nshaka ko umbwira kandi ukinsobanurira neza. Bambwiye ko ngo uvuze ibya ADPR ubu numvuranyibukisha uvuga byavuzwe ko ngo wabaye umutoza ukomeye w'amakorari akomeye. Nabaye umutoza w'amakorari muri ADPR nkayitoza none amakorari yo hirya no hino yo hirya mu yindi midugudu ni mu yandi maparuwasi akanumira nkajya kubatoza kuririmba imiririmbire. Bakajya baririmba koko ya korari natoze yajya kuri bayitumira ahandi hantu mu marushanwa kabi ya mbere. Abantu bose bahita banshaka rero nibura ndi umuntu uzi ibintu niyo mpamvu ubona ndirimba kuri nabaye umutoza w'amakorari. Benshi basaka kubinyigana kurimba korari ni kuri byashoboka. Indirimbo uririmba barazikwandikira cyangwa ni uzindi ukazandika? Ninjye uziyandikira. Ndirimba 162 mfite cya gitabo cya Ezitire kinini zirimo. Ibazi ndirimba 162. Nyarudindiri official musaza wa Rose Muhando. Ndifuza yuko waturirimbira nk'akaririmbo ka Rose Muhando kandi muri yanjyana ujuririmbamo rwose kuko ntabwo vare rwose utandirimba. Ni kamwe ndi buririmbe. Ndirimba kamwe uririmbe n'akandi ko muzawe kugira ngo abantu banakumve. Utaha rwose tuzababwire bajye baza no banagure bihangano byawe. Twahera ku ka Rose Muhando. Nikanze ngatangire. Amichimbiri
ni vumilivu. Amen. Roza Muhando ndamukunda cyane rwose. Aho kumushakise nomero ze musasi. Tuzashakisha rwose n'abandi batwumva bayidushakire. Cyane ndazikeneye. Imana imitakiri irakenewe kugira ngo njye mvugana nawe mwohereze uturirimbo twanjye, utuvideo turebana, njye mubwiraho gakeya nyine k'igiswahili, mubwira ati Roza Muhando ndugu yangu nakupenda sana. Bisobanura ngo Roza Muhando uri inshuti yanjye ndagukunda cyane rwose. Hanyuma no muri za zindi zawe dushakiremo akaririmbo kamwe mbere yuko tuva muri iki kiganiro. Kamwe rwose. Kamwe. Urwani intambara nziza, Kristo ni imbaraga zawe, komeza urwane n'ucogore, ku iherezo uzatsinda. Urwani intambara nziza, Kristo ni imbaraga zawe, komeza urwane n'ucogore, ku iherezo uzatsinda. Iyo urugamba rukomeye nibwo ruba rugiye kurangira, kiba kikirege ku munota wa nyuma, ariko umwanganuza agabwa ingororano. Iyo urugamba rukomeye nibwo ruba rugiye kurangira, kiba kikirege ku munota wa nyuma, ariko umwanganuza agabwa ingororano. Turarwana intambara ariho umubiri n'isi na Satani, nagenda babwira ngo ni mwebwe magazi, kuko amazi atari yayandi. Dore turarwana intambara zinyuranye, ariho umubiri n'isi na Satani, nagenda babwira ngo ni mwebwe magazi, kuko amazi atari yayandi. Iyo urugamba rukomeye nibwo ruba rugiye kurangira, kiba kikinege ku munota wa nyuma, ariko uwanganuza agabwa ingororano. Iyo urugamba yewe rukomeye nibwo ruba rugiye kurangira, kikinege ku munota wa nyuma, ariko uwanganuza agabwa ingororano. Usenga rimwe ungera usenge kabiri, usenga kabiri usenge gatatu, kuko igihe turi matare cyo kudamarara, kubera mwansi Satani nararwana indura. Usenga rimwe ungera usenge kabiri, usenga kabiri usenge gatatu, kuko igihe turi matare cyo kudamarara, kubera mwansi Satani nararwana indura. Iyo urugamba rukomeye nibwo ruba rugiye kurangira, kikinege ku munota wa nyuma, ariko uwanganuza agabwa ingororano. Iyo urugamba rukomeye nibwo ruba rugiye kurangira, kiba kikinege ku munota wa nyuma, ariko uwanganuza agabwa ingororano. Ariko uwanganuza agabwa ingororano. Ariko uwanganuza agabwa ingororano.
amen amen amen. Urakoze cyane rwose. Nyarudindiri official. Musaza Rose Muhando arubyibagiwe. Musaza Rose Muhando. Nyarudindiri turagushimiye cyane rwose. Kandi turatekereza ko nitugukenera n'ubundi uzagaruka. Nzagaruka nta kibazo. Abantu bagukunda basure channel zawe. Uyu munsi wasuye Gocha TV. Gocha TV. Turi kumwe nawe kandi twagiranye ibihe byiza, turagira ngo nawe rwose channel zawe tuzamamazemo akakanya. Umuntu rwose ashobora kugenda agakanda kuri Sabwezi Brali yiripo. Nyarudindiri official Musaza Rose Muhando. Itukanda amagambo sura yandika ukasoza. Nyarudindiri official Musaza Rose Muhando. Kuko utasoza n'ubundi ubona ibitari ibyanjye ari by'abandi banyitiriye. Andika Nyarudindiri official Musaza Rose Muhando. Ituma sa Brali indica no kabiri. Andika bene data by Nyarudindiri. Uragenda ubundi tu video agesira. Okay. Iyi rero ni Gocha TV, twari kumwe na Nyarudindiri official Musaza wa Rose Muhando. Turagushimiye cyane rero, twagira ngo usezere abantu barimo bakumva n'abazakumva. Cyo nsatse kubabwira rwose murankunda cyane kandi Imana yamaye igikundiro imigitinyiro Imana ubwiza Imana inyenyeri yakira abantu bose. Imana iratsangira ngo ati mwana wanje nuzajye umunyamakuru amagara ngo bazajya bakwihamagarira kuko nagwaye inyenyeri ntabwo izazima kire kuvuye mu masezerano n'amamvu ariko ngewe ari masezerano ntabwo nzayavaho. Imana nzayigunyuma rwose mujye mumamagara ababo mu nsengero amatorero kwa Gitwaza mumamagara nze ndirimbe, kwa Masasu mumamagara nze ndirimbe, kwa Rugamba mumamagara nze ndirimbe, kwa Minyoni mumamagara nze ndirimbe, no hanze mumamagara nze ndirimbe muri Tanzania Burundi. Mutumira abandi bahanzi. Nyarudindiri official Musaza Rose Muhando arahari ntabwo mumuhamagara ariko ni rwose mumamagare nzaza. Icyo natakora ngo nyuranye n'Imana ibyo yavuganye nanjye no guca amafaranga iyo ikagira ikiyikorera nakageze cyambere n'amatike. Ubwo rero ikindi nanone ugomba kunyeza amafaranga nsaka passport kubisaho sinyaviza. Urakoze cyane rero, uwo yari Nyarudindiri official Musaza wa Rose Muhando. Nakagaruka turabakunda hamwe na Gocha TV. Ciao. Ciao.